Ariko ntabwo ikipe yacu ayikinisha uko tubyifuza. Kuwa kabiri muzakina na Gasogi. Gasogi hari icyizere mufite? Turagifite icyizere, duhorana icyizere. Ariko APR umutoza wacu batamuhinduye, ikipe yacu izahora. Icyizere kirahari. Niba Tujye kuvuga ngo nta cyizere kiriho. Tugiye kubanza bamushyira babanza, ikipe yacu ntabwo izigera itsinda. Reka dusoze. Tuzahora dukina mu Rwanda, hanze bitunanira, no mu Rwanda batangiye kutunanira. Hanyuma reka dusoze. Hanyuma wowe witwa nde? Amazina yanjye nitwa Karimu. Ikibazo mbona mu kipe yacu ya APR FC ni ikibazo cy'umutoza. Ushingiye kuki uvuga ko ari umutoza? Uburyo apanga abakinnyi, Neza neza. ubona ko ikipe mbese mu mutwe adatekereza neza ikipe uburyo agomba kuyipanga. Ni gute afata Kerema akamukinisha na Yunusi, kandi hari Dijeme twaguze agomba kwiga kumwigisha we na Nuza na Kerema, bakagira partnership uburyo bashobora gukina. Prince. Agafata Prince kuca musiga inyuma. Agafata Claude Niba aragafite ari. Agahita avanamo Ruboneka, agahita azana Christian. Iko ni ugupanga ikipe nabi. Agashyiramo Christian.